Nikatwakire Micho the Best. Ladies and gentlemen, this is Meet Me Tonight. Please welcome Micho the Best. Amashime cyane kuri Micho the Best. Micho. Micho yere niwe ndavuga ninde kwandikira indirimbo. Nije wiyandikira ngira ngo muri career yanje ngira ngo umuntu wigeze kunyandikira indirimbo numwe. Nayo ntiwayisohoye. Nayo ntayo. Naya oya narayisohoye ariko ntago yigeze imenyekana ngira ngo ubwanditsi bwe bwo. Urabukemanga. Bwarakemanzwe. Micho watangiye umuziki ryari? Natangiye umuziki sinzi ko ndi buvuga umwaka ariko natangiye. Oya buvuge nta kibazo hano, harimo abantu bakomeye, harimo bamuyoboke, urabizi ko babayeho mbere yawo. Wowe ewana wisange uvuge ngiye natangiye umuziki muri uyu mwaka kuko hano harimo abantu barusha imyaka. Natangiye umuziki muri 2008. N'umunani nari ntaravuka. Ufite ibiri. Ufite ibiri. Imyaka? Urebye nakubona ntari umwana mana, reba hano mu gahanga, wenda mu nkokora wo wankimanga. Ahubwo wari utarabyibuha ariko wari uriho. Nibwo watangiye umuziki fresh, aho utangiriye abahanzi bakunda kuvuga ngo batangiriye umuziki muri church cyangwa se wewe wawutangiriye wari uri hehe? Oya, abantu babivuze ko batangiriye umuziki muri church. Eh. Kuba barabivuze ntibimbuza kubivuga nanjye. Eh. Nanjye niho nabishoka. Muri church. Ntago navuga ngo music yanjye nyikomora mu muryango. Oya. Nije waduye ibintu by'umuziki mu muryango w'iwacu. Aya mashimishi cyane. Mu muryango wose. Mu muryango wose. Cyakora icyo navuga wenda inganzo yo kwandika nshobora kuba nyikomora kuri papa umbyara kuko yari umwanditsi w'ikinamico, ikinamico zacaga kuri Radio Rwanda kera, afitemo ikinamico ebyiri yari yaranditse. Urumva ko nyine ntago amashimishi cyane. Urumva ibintu bifite ahantu biva ariko wowe utanyine icyo gihe data yandikiraga mama kuvuga ngo yasohoye ikinamico imwe arangije aravuga ati ngiye gusohora iyi Nike yitwa iyanjye, haba habayemo akantu ko kwikunda cyane, aravuga ngo imwe reka nite ko ari wari mama wanjye wayanditse ariko ni papa wari warayanditse, nuko nguko zaje kwitwa iz'abantu babiri ariko zaranditswe n'umuntu umwe. Ni ukuvuga ngo wabyawe n'abanditsi? Yes. Indirimbo ujya wandika tujya twumva? Yego. Mu ndirimbo wanditse? Erega, urumva iyo nemeye kuza hano. Hey. Nukuvuga ngo nemeye kuza kubazwa nubwo atari muri kiminoloji. Hey. Urumva si muri ribu ariko nabyemeye mbaza. Mu ndirimbo wanditse? Yes. Ni indirimbo yakugoye? Izo tukuziho n'izo tutakuzi. Indirimbo yavuze ati indirimbo yarangoye. Mu ndirimbo nanditse indirimbo yangoye ni indirimbo yitwa Uwo Muntu kuko nayanditse amezi atatu. None se uwo muntu wanditse ni muntu ki? Nk'uko babizi nyine indirimbo zanjye, akenshi abantu bakunze kuvuga ko atari iz'urukundo nk'iza Medina the Ben nande, ariko iyo yo ni urukundo. Ariko n'izindi ngira ngo ntiz'urukundo, usibye ko abantu babiganisha aho bishakiye, ariko ni urukundo ruba rurimo. Ubundi tumenyereye ko ababyeyi baraga abantu. Urumva tumenyereye ko ababyeyi baraga abantu, yaba ari umunamba, yaba igare, yaba amabiya, yaba inanasi, yaba ni urukundo ibintu. Nese hari intambara irimo ntayo. Urumva ababyeyi baraga abana babo inka, amasambu, amazu. Hari indirimbo itangiye ivuga ngo papa wanjye yampaye igare. Yego. Inspiration yavuye he? Sasa hano ngiye guhita mboneraho kubabwira inkomoko y'igare. Buriya njyewe naje kudiscoveringa nyuma yuko igare ari ikintu cya danje. Mbo kuba gitanga umunyenga ni byiza. Umuntu witwa Teta Diana yaririmbye igare
ariko aryita velo eh ariko uwe ngo yashaka kuvuga ngo ni rovelove ariko birangira ari velo ura hari ibintu uvuga wabicurika bigahinduka ibindi igaro aricurika love byarangira ari velo uri kumva no nahise menya ko mwibanga ry'igare hari n'umuntu witwa Mr. Nice yarembye ngo kuko ka panda basketi nagiye mfata utuntu twinshi twagiye tuva mu igare ndavuga nti igare bora ni ikintu cya danje reka nanjye ndihimbeho subject ariko noneho rikaba rifite ibintu bya danje rikomora navuga ngo biri muri family wacu sogokuru wanje ubyara papa ubundi ari kubyara nde ariko nibyo n'ubyara papa uyu hari na sogokuru wawe ubyara mama ubyara nyogokuru wawe ubyara nyoko nyoko ni ibintu bisanzwe ni ibintu bisanzwe ubyara mama wawe ntacyo reka tubigire mu kirimi kiza rero yagiye Uganda kera ngiye mfite sogokuru warwanya intambara ya kabiri y'isi urumva ndu muntu nubwo ntakaze ariko mbafite abantu bazanagiye nagiye nkomokaho yarwanya intambara ya kabiri y'isi aje avuye mu ntambara ya kabiri y'isi yaje afite igare yes aya ni amateka kuri jye asobanuye ikintu kinini sogokuru ava Uganda yarwanya intambara ya kabiri y'isi yarwaniye Uganda niwe musaza kera wari uzi kuvuga icyongereza kandi akivuga adategwa yaje afite igare ageze aho avuka cyangwa aho yari yaravukiye ajya kujya muri Uganda yabaye yasanze hari abo bita abatware ubwo ni inkuru nanjye numva aravuga ati ntago nshobora kubaho ku musozi nyobowe n'umuntu utagira igare kandi ari we muyobozi wanjye amuhaye igare amuha aho twe tuvuka aho dukomoka ubwo isambu yose ikomoka ku igare igare ndaryumvisha igare ryumvise so iterambere ryanjye mu muziki ryari ririho ndirimbo mutaka ndirimba sinakwibagiwe ku bantu batanzi neza na kora indirimbo na Diamond ni muri bantu babiri wowe na The Ben gusa muri iki gihugu yego none wowe bana gusigayemo amafaranga ariko ibyayo ngayo turaza kubimenya twitonze ikiza nuko ntayo uri bunsigaremo wowe sibyo none iterambere ry'umuziki wanjye ni rirerire nyine muri iyo myaka yose ariko navuga indirimbo nyinshi nagiye nkora ariko ryakabije cyangwa ryazamutse rihereye ku igare haleluya bihereye ku igare ni ukuvuga ngo niwumva ngo nagiye Masaka mpagura ikibanza igare niryo rya niryo rikiguze urumva niwumva ngo ku Ruyenzi nahaguze ikibanza ni igare rikiguze ariko ryasasiwe n'umutaka nakabizu yes urumva rero kuri jyewe nyine igare rimininze ikintu kinini nubwo ntavuga ngo nari hawe ryari ese hari samo yari sanga ariko ni risohoye uvuze gutyo ndibuka indirimbo sama ya Bruce Melody ngo niwe wayanditse era indirimbo ya samo ya wayanditse sangahe Of course inspiration yanjye za samo yahubwo zari za mu gitondo. Shaka kuba nari nariraye ariko zari za mu gitondo. Yes. Kubano hano ndibaza ko hashobora ko harimo nabahanzi. Ubwo ndaboneraho no kumena tumwe mutubanga twanjye. Sinjya nandika indirimbo yose nanditse yakunzwe muri kino gihugu cy'u Rwanda nayanditse avamidi. Byari imbere ya sasa. Imbere ya sasa. Yes. Ni nanas. Yeah. Micho. Yego. Wizi iki muri secondaire? Secondaire ni zindi mino buvanganzo. Wigeze ubaho umuyobozi muri secondaire? Nayoboye agakundi gato. Gato. Kabanje kutagira discipline cyane mwitangira ariko
ariko mu gihembwe cya kabiri nitwe twabaye aba mbere abo harimo Kwizigira Jean Claude umunyamakuru kuri RBA akabamo Cyubahiro Bonaventure umunyamakuru kuri RBA Bienvenue Damutus nawe wabaye kuri RBA imyaka yawe twayumvishe yes nabandi nabandi Mico bibaye ngombwa kuri nize ku kigo kitari cyiza wize he ikigo cyitwa mbona ntago navuga ngo si cyari cyiza kandi ari mu murenge ni ikigo kitari ahantu heza kuko cyari giturisha ishyamba urumva ni groupe scolaire bigugu ahantu hafi ya Nyungwe ngira ngo umuntu wakosaga bamwoherezaga kuzana ibirayi muri Nyungwe bahingaga muri Nyungwe iyo wakosaga barakubwiraga ati twizere ko turi burye ibyo wagiye gukura uyu munsi so aho rero icyo nahakundiye nuko nta gukarota kwabagaho kuko nta handi hantu heza hari hahakikije wo kuvuga ngo abanyeshuri barajya kuwarumbira ntago warumbira nayo mpamvu ntago warumbira mu ishyamba ntiwarumbira mu ishyamba ni nayo mpamvu umva abantu bose twiganye babashije kugera ino bari distinct ntago wavaho ngo ukinire n'ahantu ntago byakunda yego Mico yes ukora umuziki yego bibaye ngombwa kureka ni cyo kintu cyo ku ruhande cya business uba wumva uretse umuziki ni cyo kintu kindi uzi gukora neza wahita ujyamo muri business ni nyinshi byari byose ku myaka yanjye ngomba kuba mfite ikintu kindi mu mutwe nakora ariko nkekereza ko atari na ngombwa ko ngikora naretse umuziki nanagikora nkora umuziki ibintu bijyanye n'amahoteli mba numva nubwo ntakubaka iyanjye ariko nanayubaka nubwo nayikodesha ariko mba numva nkwiye kuba mfite hoteli abantu baza kuruhukiramo bavuga bati hano ni kwa Mico so numva aricyo kintu kimba mu mutwe yes Mico hasozi waziri seriye ku artiste hari igihe wigeze ugera ukumva wareka umuziki ubundi umuhanzi utaragera kwanza reka nkubwire umuhanzi utarasonza akunzwe abataraba umuhanzi umuhanzi utarasonza akunzwe akunzwe abataraba umuhanzi kubera ko hari igihe numva ngo haje ngo new generation nanjye gusa icyo nishimira nuko ahubwo njye mpora ni new generation kuko nayobewe igihe ntazakora ibintu byiza ntago mbibona hafi ariko n'uwitwa new generation waba ari na hano hari struggle zimutegereje imbere ashonje ahishiwe urumva ashobora kurya neza cyangwa naba ariko nyuma y'icyo gihe nibwo uhinduka uko ibi reka mbyite ibigeragezo muri kariyeri dukora nibyo bidukuza kuko ndibuka nigeze kujyana rimwe na Bruce Melody Uganda twari tugiye gushutinga indirimbo zimwe zaranadupfanye cya mbere sinzi ikigande usibye ngo Kawungezi nabyo nabyumvanye Dr. Kintu Kawungezi emere ibintu nk'ibyo ari ntabwo nzi ibintu byinshi mu kigande na Melody rero nuko ntazaba beshi nta kiganda azi usibye n'ikigande n'igiswayire ntacyo azi kubera ko turi kwambuka umupaka nivugo umupolisi wa Uganda yabonye Melody ari guca ahantu hadacibwa aravuga ati pita huku Melody aravuga ati huku hese by'amahire nari nzi igiswayire kuko mu ndimi nize n'igiswayire kirimo Bruce Melody ndamureba ndamwitegereza navuga ni urambabaje cyane huku hese ibyo bintu ntago biba mu giswayire mu rurimi rw'igiswayire ntago ibyo bintu bibamo baramuyobora rero tugera ahantu twagomba kugera neza ariko mu masirago twagiye duhura nayo ni nko kwicirwa inzara ahitwa aho Bobi Wine avuka muyoboke urahazi ni Kamocha inzara yarahadukubitiye nge na Melody turi kureba televiziyo yitwa Bukede nkibutse turi mu cyumba
ntago twari burarane kame muri wese yarafite iki ariko inzara y'umwara yisangi inzara twara isa we narakebutse mbona melody mu maso arimo utuntu tujya kumera nk'utwazenzemo aho ndavuga ni ntago ntago bishoboka inzara iraryana ariko ntago bikwiye kuzana manera bro urumva ariko nanjye nari nashonje ku buryo ngira ngo igihe amafaranga yatugereyeho twahise dusohoka saa saba z'ijoro gushaka umureti n'amagi n'udufiriti melodi nabonye ari gukanja cyane ndavuga nti wari upfuye so mu mastragore abantu bagenda bahura nayo kudasohorera indirimbo igihe abantu badafite ama management ushobora no kuba ufite amafaranga ariko ntubashe gusohorera ikintu ku gihe kubera ko nta bujyanama ufite gutagetinga time igihe indirimbo igomba gusohokera twahuye na strago nyinshi njyewe nk'ubu ndamutse mbonye Humble Jizzo ahangaha yansobanurira uburyo ambwira ngo njye nari I Remera ndamubaza nti si Matimba iwabo muyobo Imatimba nihe uvuye hano arambwira ngo nturenge Kabuga urabuge ugeze Imatimba Ikindi kintu cya mbere nishimira nuko hari abahanzi bakunzwe barimo Riderman barimo Kitoko ubwo abantu mvuga ni abantu babashaga gutega moto bagiye muri concert ubwo yabaga ari umuntu ukunzwe cyane kuko ubushobozi kuko ndabyibuka si mubeshyera Riderman yateze moto ajya Butare muri concert sibyo avuye Nyamata na Kitoko nuko ngira ngo yaravuye Nyamata yambaye ikote rya gisirikare bancaho ndavuga nti bano baragafashe twe tugiye kugenda muri ntago ari bisi ni hias nabwo buto bagihuye na moto ubwo rero icyo gihe nari nshatse kumva nshaka kugafatamo gake nibwo nabwiye Humble ntubwo araho ngaho ndahaza na moto ubu nanjye natangiye kumva ndi kwiyumva kudufaranga mba mfashe motari I Remera ndamubwira nti tugende twerekeze ahantu bita Imatimba arambwira ati nihe bro ndamubwira nti ni hirya y'Ikabuga nsubirisha mu Humble nti uratubeshya cyangwa uratubwiza ukuri menya amafaranga muha arambwira ati mwebwe mugire vuba ahubwo ni hafi ahangaha ndagenda ngeze Ikabuga ndamubwira nti nihe ati ni imbere gato nugera mu kandi gasantere ubwo ni Rwamagana yita gasantere aturabugeze hafi yaho ni nko munsi gatoya ndakomeza mbwira motari nihangane tugeze I Rwamagana arambwira ati komeza imbere gato ugere aho bita Kayonza Kayonza mbwira motari ni bino bintu by'umuziki biragoruye bisaba kwihangana niwe watwaye umusani ihanganane nanjye turakomeje tugeze Kayonza ndamubwira nti twavaho amwe ati mwamuretse birasaba iki kugira ngo umuntu ave kuri moto arambwira ati mwe mukomeze ntubona umuhanda umanuka ahantu hari amazi ubwo yavugaga ni Muhazi ariko ashaka kumbwira ngo tuhe tuzamuka zakira mu ruzi niba ari turagenda nanjye amarira atangira kuzenga mu maso mbwira motari ni bino bintu bibaho ariko twihangane dukomeze kuko bambwiye ko umuhanda ari umwe kandi ko ku muhanda hariya ni umwe ndakomeza ngera za Nyagatare ubona navuye I Kigali hafi saa munani ageze za Nyagatare genda kugera saa kumi n'ebyiri noneho iyo abantu bo mu Mutara barabizi ko hadasa n'ahandi ntago hasa no mu Ruhengeri ntihasa n'ihuye n'ahantu harambuye ubona uduti kuko njye nakunze gusoma Bible cyane nari nzi ko tugeze nko muri Israel nabwiye motari nti ese bijya bishoboka ko umuntu arenga umupaka w'u Rwanda atageze ku mupaka
mutara arambira ati ngiye ntaho mbizi ati banza nahari mu Rwanda turakomeje nagiye kubona mbona tugeze matimba hamba korwa nisoni safi nanizo baraho barumirwa konseri yiza kuba wenda yabereye nkaha ngaha Merisa ategura yari yabereye ahantu ku buryo waririmbaga indirimbo ya mbere karangira ivumbi rigeze ahanga mu byukuri hambo aracyanda imideni dukomeze agomba kukwishyura hari ikintu ngomba ero ari impamvu y'iki kiganiro tuba tugira ngo inspiring young generation yes ugendeye kuri zo haso wanyuzemo ibintu byakugoye urugendo rwawe muri rusange niye nama wagira umuhanzi cyangwa umujene uri mu nzira y'iterambere ariko utaribona inama namugira ufite nyambira abantu biragora kuvuga ibintu by'ubuzima burebure mu gihe cy'amasegonda cyangwa cy'iminota ejo bundi nari ndi muri mariage wihangane gato nkunda kwifashisha ingero numva bari kubwira abageni uburyo bitwara mu ngo n'iki n'iki ndababwira ntariko bano bantu bari kubabwira ibintu bikomeye kandi by'ubuzima burebure so ni ngira ngo hari n'uwatanze inka aravuga ngo ni nawe wabimburiye abandi mu gutanga inka aravuga ngo iyi nka ngo uhaye iri mu bikuyu byanjye biri muri Congo bivuze ngo ibibazo bya Congo nibigabanuka nibwo iyi nka izaza ngo ariko mfite izindi ngo ziri mu Rwanda ngo byananiranye hamwe ubona byanze nzakoramo nahise mbwira abantu nti iyi nka ntayo ntibayibare iyo ntibayibare ntiri muzizaza so rero icyo nashaka kuvuga n'ubuzima burebure kandi wabusaba kwihangana icya mbere ni ukujya mu kintu ugikunze kandi ukizi zimwe muri struggle duhura nazo mu buzima bwa buri munsi na ama calls aduhamagara atubaza ko mfite Imana nkohereza indirimbo kuri WhatsApp umuntu akumva indirimbo wayumva akavuga ati nta kintu ufataho ibyo bishobora kuzagorana mukuntu urumva ariko twese twagiye tugira abantu batubwira ko dushobora kuba hari icyo tuzi ngo dukomerezaho ariko njyewe ntago buriya mpfa kwizera abantu umuntu ashobora kukubeshya ngo urashoboye udashoboye kuko muri kamere y'abanyarwanda sinzi niba abari hano bari kugenda babicikaho ariko hari akantu ko kutavugisha ukuri umuntu ukabona byanze ugakomeza umubwira ngo nakomereza mujye mubwiza abantu ukuri kuko yes iyi industry iragoye cyane ku buryo umuntu kugira ngo abe successful ashobora kumara igihe kitari munsi y'imyaka 5 n'icumi hagati y'imyaka 5 n'icumi nibwo ushobora kuba successful umva rero igihe umuntu aba yataye waramubeshye ko ashoboye kandi adashoboye ariko hari skills zimwe na zimwe zigaragaza ko umuntu ashoboye kame iyo wasohoye indirimbo kumva abantu bararirimba badategwa ukumva ntututswe cyane muri comment hari nk'indirimbo nabonye ejo mbona baravuze bati ba dore imbogo baracyari benshi dore imbogo ariko ntacyo dupfa ndamushuhuje hatazagira n'umuntu uzamubwira muri interview ngo Mico yakuvuzeho nabi ubwo niba bahari ari benshi nabo nibakomerezaho mu mbabarire ariko inama nabagira nyine aba artist n'abakomedie uko icyo nshimira Imana njyewe ni ukuba ndi mu ruhande rukunda komedi amashyi menshi cyane kuri Mico ubundi ukuntu abanyarwanda bikaruma iyo umuntu umubwiye ko ugiye muri komedi
ushobora gutungurwa nuko asetse kurusha uwitabiriye komedi. Ukavuga ariko ikosa nakoze ni irihe ryo kujya guseka kandi nawe urimo urasa. Yes. Rero consistency ni ikintu cy'ingenzi, kwihangana, kumvira. Kimwe mu bintu nabwira aba artist nuko impano ikenewe ku kigero cya 40% kugira ngo umuhanzi uri successful ikenewe ku kigero cya 40%. Ibindi n'indi discipline ireba ubuhanzi. Niyo mpamvu uzasanga umuntu afite impano iri ku rwego rwo hejuru ariko bimunanire no kugera hondi. Yes. Amashime cyane kuri Mico. Tujye kwakira ibazo bibiri. Hanyuma twatake. Abantu bafite ibibazo bari hehe? Kamanda ngwino muri studio. Iminota mike ifite iminota 5-3 nako. Meze bite Mico? Fresh. Na mahoro Mico. Na mahoro. Nishimiye guhura nawe kabisa. Yego. Uriho tugiye kwakira ibibazo muri Jens Comedy. Mwongeye kwirirwa neza nshuti bakunzi ba Jens Comedy TV. Uri wa mwanya twakira ibibazo turi kumwe na Mico the Best. Tukaba tugira ngo mutangire mumubaze ngira ngo merci ndabona hari ibibazo hano mu mujyi wa Kigali. Ikibazo cyicaye hano. Mico Prosper. Yes. Kuva wabaho hari indirimbo ari wandika ku buryo mu nyuma wavuze ngo kukina yanditse. Ukumva nyine ufite nk'ipfunwe nyine muri wowe. Bo wundi banza umuhe mikoro mubaze kumbwira ngo ndi Mico Prosper, Mico the Best. The Best yarabyibagiwe cyangwa nuko adusubije inyuma gato? Ok, nuko njye nkuzi kuva kera ugifite studio ukiri umu producer. Nta ndirimba. Ok. Ni byiza nkiri producer ndo umwanditsi w'indirimbo ndo muririmbyi ndi performer ubundi na brand ambassador w'uruganda rwitwa Ingufu Jean narwo ngomba kuruvuga kuko nimwe mu mirimo ahubwo nkora. Noneho njyewe kuri jyewe nta ndirimbo nanditse ngo ndogrete imyandikire yayo, nshobora kurogreta production yayo ariko sinigeze ndogreta imyandikire yanjye kuko buri kintu cyose nkoze ngikora kubera impamvu. Ok, merci. Urakoze cyane. Merci nawe. Mico, kugiye wumva ngo udakoze umuziki wajya mu mahoteli, ese uzi guteka cyangwa uzi guseriva cyangwa wakurikira koga b'abaseriveri baza muri iyo hoteli? Wenda da. Ubundi njyewe ahantu hose mpawe serivisi itari nziza numva icyo kintu nahita ngikora ariko ubwo bushobozi ntibuhari. Nubwo wangaburira nabi numva nashinga resitora. Undaje ahantu hatari heza numva nashinga hoteli. Ariko icyanjemo cyane sindi umutetsi mwiza, sinzi no gusasa bishamaje. Gusa nzi kwakira umuntu neza. Urakoze cyane. Ikibazo kindi cya kabiri. Indirimbo yawe na Karigombe. Yego. Ese niwe wayanditse cyane Karigombe wayanditse? Kuko ari ya Karigombe yaranditse nza gusigiriza. Yego. Tujye ku kindi kibazo hano. Yego. Yes Mico, urakoze cyane. Ngiye ikibazo nkubaza, uri umuhanzi uramutse uhawe kuyobora abahanzi nyarwanda muri industry yacu turimo, kubera yuko za Tanzania dufite bamwe mu bahanzi bari mu Nteko Ishinga Amategeko, wajya Uganda umuntu witwa Eddy Kenzo ari umwe mu bahanzi bashinzwe abandi bahanzi. Umaze igihe kinini mwo hano, uramutse uhawe ayo mahirwe yo kuba wayobora abahanzi, ni igiki kintu umva wahindura kidahari mu muziki nyarwanda? Ubajije ikibazo cyiza.
kandi ntekereza ko nkibajijwe hari nabantu wenda bo kubyumva banafite icyo babikoramo cyangwa banahura n'ababikora hari ibintu byinshi byo gukora muri industry nyarwanda ariko cyambere no guhesha umuhanzi agaciro akenshi iyo umuntu avuze agaciro umuntu ahita ajya ku kintu n'ikifaranga nacyo si kibi kubera ko umuhanzi akwiye kuba niba ukora ibintu bishimisha abantu ukwiye kuba ugaragara neza ukwiye kuba ugenda neza urara heza ariko biterwa n'ibihangano nanone wakoze njyewe nigeze gutekereza rimwe ngo nyize minisitiri ukambwira ngo abahanzi barakenye nzayahande hari umuntu ushobora kuvuga ati giye mfite umuvugo nandikiye mushiki wanjye mu bukwe ejo ubwo ninjiye muri kategori y'abahanzi ubwo ndayaha mico ndayaha uwanditse umuvugo ndabege harimo ibintu byinshi byo gukora no gushyira ibintu ku murongo ku buryo ariko ntekereza ko niba industry nyarwanda ngiye njya mbwira abantu nti I'm a legend, a living legend. Ninge muntu ujye ubivuga nizere ko atari ubwiyemezi ariko niba mfite ibyo nakoze bigakundwa mu myaka cumi cumi na nkaba ngihari ndi gukora I'm a living legend. Sinkwiye kuba so rero uguha umuhanzi agaciro uguha runo ruganda rw'umuziki agaciro biri mu bintu byinshi na detaya dufite umwanya muto wasobanura ibi bintu ariko kuri je numva binjya nk'amahumane ni ibintu byinshi byo gukora ku buryo hari icyakemuka ariko muri kimwe umuhanzi akwiye kuba afite agaciro ntago tuzaba nk'ubu mfite abo twiganye bagiye mu mirimo isanzwe ugasanga umuntu agukoranya ibintu bya danje ugasanga umucuruzi akubanye wa danje ariko uwo muntu niwe ugitumira umwana umuhanzi ati nkeneye kwaza murane hari nawe gusanga uri kuri wasose uri kumwe na madamu ati bwira uwo muntu aza nsuhuze sha ati mumbwirire uwo mwana aze ansuhuze ntibazi ko twarongoye ntibazi ko twanabyaye ntibazi ko mbese baracyafata umuntu nka kwa kundi kwa kera agikorera ry'itanu angahe so ntekereza ko icyo kibazo nakigusubiza twegeranye cyangwa turi kumwe kirimo ibintu byinshi yandike email reka dusoreze kuri muyoboke njye ntabwo ari ikibazo ni ugushima bamwe Mico yicaye imbere yacu hano ariko ngikamuvuge nk'umuntu muzi aza mu muziki ku kanote ka 500 ngira ngo twahuriye bwa mbere twahuriye Nyamirambo ngira ngo ni muri 2008 reka nshime Mico uriya arabivuga yihuse ariko mbabwiye yuko abahanzi hano 80% bakomeye muri iki gihugu ndabara generation ye Mico yabandikiye indirimbo nabaga mpari ndabizi simbeshye kandi ntago yabahaga izo ndirimbo yabaga yakoze na production yazo bakagendera muri melody yabaga yakoze thank you so much my brother yakoze cyane kera mu myaka yashize nivuga kera ubwo ba kamanda bari bakiri bato higeze kuba ikitwa ngo who is the best muri afrobeat you are the best my brother thank you ibyinshi mbikubwira turi hamwe ariko reka mbivuge muri iki gihe you are living legend ibyo ndabihagararo nkabivuga kuko ari benshi wafashije kubaka super level aza muri super level yahinduye ibintu byinshi cyane rimwe na rimwe na producer urimo ugasanga ari urimo kubikora ariko bikiritwa abandi Imana iguhe umugisha na family yawe n'igihugu cyanjye urakoze cyane twasoza kamanda urakoze cyane ngira ngo inka yanjye murashaka iki merci hano hantu urahikura okay nimba gifite ikibazo ni kiza hano nimba kitaje hano turakomeza Ikibazo kiraje ikibazo cy'umutuku n'umukara gitambuka tugiha amashyi cyane iki kibazo ni ingutu iki ni ikibazo cy'ingutu pe Okay murakoze ngiye ikibazo nshaka kubaza Mico the best byagiye bivugwa ko hari amafaranga ahaye Diamond ayo mafaranga ngo ni namwe mu mafaranga
yabajwe yuko agomba kuza hano mu Rwanda guperforminga ariko ayo mafaranga yishyuye. Nashaka kumenya ese ayo mafaranga yaje kwishyurwa kugira ngo yemerwe kuza mu Rwanda no gusubira muri Tanzania. Kandi twari twavuze ko cyo kibazo turi bukigereho wari ugisize kabisa. Murakoze cyane. No, ikindi nashaka kuvuga najya mu mumpere amashyi kuko numwe mu bantu bamenyekanishije akabizu bituma buri muntu wese abasha kwisanga amakabizu ku mpamvu y'indirimbo ye murakoze. Urakoze cyane. Uyu muntu ni umunyarwenya. Amafaranga niyo mica giye gusubiza. Ibintu by'amafaranga byabayeho biba n'igihe kirekire byari binankozeho. Nateguye igitaramo ku bantu batazi iyo history. Nateguye igitaramo njya muri Tanzania kubona na Diamond Platinum. Turakorana, dukorana indirimbo mu masezerano twari dufitanye, harimo kuza kumfasha kumurika album yanjye i Kigali, akaba ari naho twagombaga gushutingira indirimbo. Umuntu wagombaga kwactinga muri iyo ndirimbo yari Asia ataramenyekana, Asia wo muri sinema. Ibyo bintu rero ntibyabayeho, habayeho kwica gahunda ku ruhande rutari urwanjye, hanyuma biza no kumviramo imvururu muri show ku buryo byageze n'igihe ntekereza ko ntazongera kugaragara imbere y'abantu ndi kuririmba kubera iyo saga yari yabaye. Ariko kubera Imana naje gukomeza umutsi, ndakora ibintu bigenda neza. So umuntu ntabwo yari kunyamura nda underground ngo nimba na legend amerane utwanjye. So yaranyishyuye, hari n'igihe nagezeho ndavuga nti sindamwishyuza, ariko ntekereje ko abanyarwanda nta mikino tugira, ndavuga nti ashobora kuzaducishamo ijisho. Nta kintu cyanjye rero kijya gihera nk'umunyarwanda wari we wese. Urakoze. Ngira ngo ibibazo byari ibyo ngibyo, turagushimiye. Asoza. Kandi rero uyu mwanya ni umwanya mwiza cyane. Iyo dusoje Meet Me Tonight hano, uhita uhaguruka, ibi bintu bitubangamiye bakabikuraho, ukaduhitiramo indirimbo, tukayiceza. Mbese ucezereza ngahe? Aze kukwereka muri kontabilite barabifite. Ngira ngo arakoze cyane, ndagushimiye. Amashyi menshi cyane kuri Mico the best. Ubugingo wongera inyana ubwanjye.